Pampe utazashirira muri jeri ingoroji ingoroji wa mukobwa nakunza mbe ingoroji yewe yewe ya ari project nayo mfitanye na akoranye na Alikiba akuna nayikoze mu gihe cya nyuma so I think kwatekeje gusubiramo audio kuko I think nabenshi biyize gukinwa kinwa audio hano kuko nago nari mpa nandi Tanzania bigakurikira ariko ari ndimo mfitanye na Darasa Darasa I think baramuzi mu gihe makoze mu muzika ya yoni audio ndayibitse irahari so ni time yo kuvuga for sure corona nyine ko yabaye ibibazo ariko bari bikorwa byinshi byakabaye biri hanze tu hari benshi baje ba Mboso Laivani I think but no bantu bagize bahaye support cyane cover yange gisoka niyo bantu bayi postinze kwa mbere ndavuga wow ni ikintu kiza cyane kubona abarwa nari nyu kama cyangwa ntuze bakaba supporting umuziki kandi atari n'umuntu wari muri cya gihugu Yo guys nizere kumeze neza rero nizere kumukomeye ndetse mbahaye ikaze ku Nyarwanda TV ni nyarwanda.com muri rusange uyu munsi rero tukarukanye n'undi mutumirwa benshi mushaka kuba mutari mwe mumenyera mu ishusho ariko araje ni vuba aha ngaha ngira ngo muramwatangiye kumumenya n'umwe mu bantu bafite brand navuga ko zitandukanye n'umwe mu bantu bari gukorera muri studio zifite amatushe atandukanye ari kumenyerwa ku rwego mpuzamahanga brand new yavuye muri studio imeze gute Brand new no musaza ayo Liza. Meza yote sumusa. Dani fresh. Urakomeye. Neza cyane. Bakwita ngukize. Banyita Mr. Osby. Mr. Osby. Cyangwa giru kubigenza. Nanjye insukume tonight. Giru kubigenza. Nanjye insukume tonight. Be sukuma. Sukume. Sukume tonight. Roba, call me Mr. Osby. Meze yitu msazi. Dani fresh. Yawa, nuri ifunza ari kumeze neza. Yawa, na kweli mahani ibi neza. Cyangwa naga kirima ka Tanzania kari gutuma uryo. Yawa, na mu Rwanda wacu neza ariko ameze fresh. Brand new twabonye ufite ni indirimbo wakure muri Tanzania muri studio ya Wasafi uri kumwe na Asnael. Yeah. Iriya ndirimbo bro, ntago ikaze buriya ntago yaguhenze cyane. Ah iriya ndirimbo mani irakaze cyane kuko always kuya duteza imbere umuziki wacu nyarwanda. Sometimes niyo nta kintu umuntu uba uriho cyane uripanga ukavuga reka nkore ikintu cyiza nkigeze ahantu heza ishobora kuzana ibintu byiza. So always nkunda umuziki nyarwanda kuwukura aho ugeze aho bageze bakuru bacu batangiye muri music kushya ku indi level yacu nanjye nkavuga nkanjye Mr. Osby nanjye ari ikintu nakora muri muzika tu nyarwanda ya ubundi Osby ufite indirimbo zingahe ya Osby indirimbo zo ni nyinshi ariko really the song is really out hari indirimbo bita pesa nakoranye n'umu legend bita Saida Kalori hari indirimbo yitwa kiss yanjye ngenyine nayo iri hanze n'amashusho yayo hari indirimbo yitwa ingoroji nayo sunisa biri hanze tu ya ya mbese kubera iki music uri kwibanda ku ma featuring ufite uri kwibanda ku ari zasohotse n'izitarasohoka uri kwibanda cyane ku bantu bari legend mu muziki ntabwo uri gukorana n'abantu bari hit muri iyi minsi no kubera iki ya always buri muntu atekereza ikintu yajya gukora ikintu cye hari ukuntu atekereza tu so kuko mba mbona aba legend niba mandi nagiye mbona nkiri muto nkaba numva mfite dream kuzaba nkabo cyangwa gukorana nabo icyo kintu so iyo mbonye time yo gukorana nabo ni ikintu kuri njyewe mpa numva gihagije niyo music wanjye utagera aho ugera cyane ariko burya ikintu cyose before narakora burya ntago wateka ibiryo byiza ngo ugiye gutekera abantu babyumve wowe utarabyishime cyangwa utarumva niyo mpamvu iyo ugiye guteka ukabanza kumva umunyu nimba uri muhagije so nanjye music wanjye kuntu gukora kwanza namaze nkawufana nkanjye so nta ufanye nta muntu wawumfanira tu so ndeba ku marangamutima nkavuga reka uno muntu nakora nawe iyo mbonye na chance nkamubona ni ibintu biba binshimishye kuri njyewe kuko ari nka dream mfite mu buzima nk'umuntu watumye njya muri music ewa na one day umunsi nzamufatisha nkakora nawe nzayamanika iyo ni isiri yanjye giraho ku banyarwanda banze bumve n'umuntu w'inspire umuntu kugira ngo yumve ndi different wanatangara kandi ukibaza waya adakora iyo umuntu w'inspire muri muziki ni umugabo bita Awilo Ngomba wa muri Congo so nakuze numva indirimbo ze cyane
Eva nkumva wa inkona ni ibintu byinshi cyane kuko abandi bakunda ba Diamond abandi bakunda ba bande ba muri Nigeria ba Davido abantu we wahise muri ya yo je kuko nkura ba Diamond ntago bari bahari na ba Diamond bose n'abanyama twakiringanaga nabo ubona dreams abafite dream nka Diamond afite dream ko ndi mbona coffee. So now nicyo kintu yavuze ejo bundi urabona yakoranye nawe avuga niyo nare kumuzi nka parika umutima wanjye ubu ngubu uranyuzwe. So niyo mpamvu nanjye nkubwira nk'ibyo ngo uvuga ngo Diamond cyangwa abandi abandi ntuzere ni generation yacu tu ngende kuvuga abandi batumye niyo mpamvu nibanda cyane urabona nka Seda Karoli ni legend umuyu nkoranye indirimbo nawe wa muntu wa kera wumvaga Seda Karoli I think nawe aramwumvaga kera ukiri umwana tu. Go can you imagine akama ni cyubahiro cyo kimeze gute ko na bizi mu huye ari n'abantu bakera bahita bari byo ndirimbo kubera ko ayirimo birumva cyane cyane kuko nk'indirimbo isoka bwa mbere Tanzania no rekinze cyane hari umusaza wampamagaye arambwira bo bibashyire gute ko n'uyu mukecuru kuko no mukecuru ufite voice ewa nawe urayumva nibajije iyo ndirimbo njye no kuyandika man wayanditse wabitekereje kari uzashyiramo cyangwa wa mushyizemo nyuma wararangije ubwo ikintu gishimishe cyane kuko se dari connection ifitanye nawe before yubyo tutaje na muri music yumvisha indirimbo nawe yumvisha indirimbo kaza yumva indirimbo zanje nyina wambwiye ozi uri hehe yambwiye ndi hano mwanza tu ambwira hari ikintu cyaho dukorana nambwira njewe nayo kuye kiko ari umukobwa hari umwana we wa mbere umukobwa yari inshuti yanjye wa hafi cyane so kaza mbona ndi kumwe nakabwa no muhanzi aranyishimira tu yumva ko ya support ariko for sure ndirimbo yasabye ID numva indirimbo narimbana n'umuntu wiyubashye ni iyi ntabwo twarimba ibintu biri aho bijya by'iki gihe n'iki bijya n'ibiti bishekwa oya ndavuga ni ugutekereza cyane mpita ntekereza kuko ari umuntu ukoze cyane yabaza ibintu by'urukundo cyane ari n'iki gihe akumva urukundo n'amafaranga ni iki niyo mpamvu indirimbo twashyize pesa ni nini zaidi y'amapenzi amafaranga ni iki arusha agaciro urukundo cyangwa urukundo ni iki rurusha agaciro amafaranga urumva kari title itari ziriye ziri simple simple atekerezaho itari nk'izigezweho ya niho kumva voice nakumva niyanjye nkamva my god ndandika iki kuri kuri mu meeting fashuwa nakubeshye nk'iyo ndirimbo yo iyo ni ndirimbo yamaye thinking cyane kuko nagiye nandika utugambo tw'ikinyarwanda ndushyiramo duto gusa ndavuga ndakare naza akabyumva mubaza arabyumva ati nabikunda nabyanga ngenda nicyara muzana muri studio nsohoka aze producer yumvyo arakumva eh yese nawe atangara yaze kano kandi keza ndabandi keza nese ama mode ukomeza kwandika n'ibindi bwa kumbe byawe ntago bikaze cyane ya ya muri Tanzania niho hantu wakuriye wabaye igihe kinini uretse proje zisa nkaho zikiri hide zimwe mu zabasani mwakoranye kandi baba legend muri kiriya gihugu kugeza n'ubu bacyubahwa hari proje waba ufitanye n'umuntu ugezweho muri iyi minsi muri Tanzania ndavuga mu bastari bari ya hari proje nari mfitanye nakoranye na Alikiba akuna nayikoze mu gihe cya nyuma so I think kwatekeje gusubiramo audio kuko I think nabenshi biyize gukinwa kinwa audio hano kuko nago nari mpandi Tanzania aho dupanga gukora audio nziza na video urumva budget nayo nta management ifite naki niko akundi pole pole urumva so nayo tureba 2021 everything shora kuba neza bigakurikira ariko hari ndi mafitanye na darasa I think baramuzi mujya makoze mu muzika ya yoni audio ndayibitse irahari so ni time yo kuvuga for sure corona nyine ko yabaye ibibazo ariko bari bikorwa byinshi byakabaye biri hanze tu nk'umuntu wakoreye indirimbo yo muri Wasafi ntago waba uri gupanga kugira ngo uwe hari umuhanzi wo muri Wasafi mwakora na project ya of course nk'indirimbo kwa ino ndirimbo na asina hari benshi baje ba Mboso Laivani I think but no muntu bagize bahaye support cyane cover yange gisoka niyo bantu bayi postinze kwa mbere ndavuga wow ni ikintu cyiza cyane kubona abarwa nari new kama cyangwa ntuze bakaba supporting umuziki kandi atari n'umuntu wari muri cya gihugu ni ikintu cyiza cyane so bakunze iriya ndirimbo 1 and 2 twakoranye baravuga twagira gute na gute ndavuga rekanye sorry ngiko napanze gukora n'uyu mukobwa wiwacu so I think shaka kubitegeje kuza remix n'umuntu umwe muri bariya tubahara muri Wasafi kandi
always in thinking cyane kunateza umuziki wacu imbere cyo yeah iriya projet yaraguhenze kabisa ufata asinura mujyanye muri Tanzania mpukiye gukorera muri Wasafi mu studio na Diamond akorera iriya audio buraya gutwaye nk'amafaranga ngana gutu meme hari iyo umuntu sometimes avuga ikintu ariko wowe ntabwo nyankunda kuvuga ibiciro by'ibintu byageze ko byagenze ariko actually umuntu yumvisha indirimba kuva na sound yayo ifite karite nziza to kuko Liza ni official producer wa Diamond I think ikugu atem mukakorana ari ukoze I think ubwo nufite hit ya Africa ni Africa indirimbo ifite ya na Coffee ni wayikoze wenyine so urumva kugu atachi mukakorana nawe urabyumva nk'umusaza ntago ari ibintu byose ni ibintu biba bitoroshye yeah so uretse iriya ndirimbo uri gutegura ngo ubu ngubu iri mu nzira ijya hanze kugira ngo ibikora n'akazi ugomba gukora of course wahisemo gute kugira ngo ukore umuntu ugukorera video ugafata umuntu asa nkaho amaze iminsi atari kugaragara muri video production urumva hari abantu bamaze iminsi bakora video production baba bagenzi ba Iskati bande ba Medi ariko ugiye kuza uravuga uti reka mfate uyu musaza nubwo amazi imisi adahari uyu muzigo wanjye nakoreye muri Wasafi unameze neza reka mfate uyu musaza yeah you always ntekereza ibintu biri different cyangwa ntago ndebe ikintu nkirebera hano gutya sibyo jewe ntekereza nkareba behind n'ibintu cyane yo gukora music bano benshi bashaka kwibaza ntago tukuzi cyangwa abandi baranzi ariko ngiye nkora music bitewe nuko mbitekereza so narebye Mariva ndeba video ze ni nyinshi ni kenshi nashatse kwifuza gukora nawe video ntibyakunda bitewe nanjye time yanjye na time ye ni n'umuntu wanjye tu bitari cyane ndavuga okay nta kuntu nabura kumuha video Mariva kuko ndamwizera nizera video ze kuri you know remember iminsi ishize sometimes arije bavuga ngo umuntu yarazimye batazi behind the scene yiwe sometimes arije umuntu avuga reka ndugeho gato gukora cyangwa reka nkora iki ngiki kandi kuzima cyangwa hari umuntu wabakwakije yuraguruka ugafata nkuko wafashe ugaburuka ugafata kamera yawe ukajya kumanda ugakora bishatse urapoa washaka ukagaruka ariko for sure I think muri video bazayireba bazabona Marivu ari we n'ibyo akora ni ibiki of course ngira ngo ntago byatinda kugira ngo ugere ku rwego rw'abo twita aba legend mu muziki wacu uramutse ukomeje gukora ibikorwa nk'ibi ese nta nk'ikintu twakwita imbogamizi ubona gishobora kuzatuma ibi bikorwa utangiranye cyangwa izi mbaraga utangiye kuzamuka na muziki nyarwanda zigabanuka ku buryo byatuma usubira hasi no cyo kintu cyo nizera sibyo nizera muri Allah ko ni umusilamu Imana iyo yavuze ngo iki kiraba kiraba kandi uwaba wari wese nta cyabihagarika kereka Imana so I think Imana ni imfasha cyabona nkakomeza nkaba muzima ubuzima bwa komeza cyangwa simitemo na vuga ngo reka mbe mberetse nkora ibindi kuko ubuzima byose ni like a business no gushakisha rero nkavuga ndafata cyangwa ndafata I think nzakora tu cyane nzakora byinshi byiza can you imagine nta management mfite sibyo nta hit mfite sibyo ariko itangiriro ryanjye ntangirira si habi so can you imagine fiti ibyo byose ndi kukubwira fiti ubushobozi bwo kwita ntekeza ubu ndakora iki nkatekereza nkakora iki niki fiti management ibigufashamo me nakora ibintu bitangaza byinshi cyane of course kuko I remember man hari ikintu kimwe mu buzima cyane mfatira nk'ikigero cyane kuri Diamond kuko Diamond agitangira zero twari turi kumwe dutangira za ghetto ada turi Kariako kuko n'abana ba Kariako city hara Dar es Salaam aragacyitwa Kariako ni abanzi benshi baturuka kenshi ari kibani muri yo Kariako Diamond ari muri yo Kariako ba Mr Blue ariyo ba Duri Sax ni benshi ni hambese ni hagati muri city uko bavuga nka bavuga nk'inyamirambo se nk'ikintu nk'icyo ngiye so mani hari ibintu nagiye niga bitandukanye ndavuga reka nange mfata iki n'iki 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 so urumva gutangira kuriya muri muzika wanjye nkavuga reka ntange muri engo sibyo ni ikintu kimfasha kuvuga mbonye management nkabona ibikorwa bishobora mani ayishobora nakora ibintu amateka tu kandi ikintu nabonyeho nka Diamond ndatangira mani for sure yatangiriye hari aba director bakomeye cyane benshi ari muri Dar es Salaam ariko abonye umujyama bita Adam Juma niwe wakoraga hit top 10 ugasanga zose neza muri icyo gihe avuga dream zanjye nakora n'uyu muntu nubwo yavuze ngo yaragabanyije gukora cyangwa yarazimye bari runaka no reka mutrusting muha waka yanjye arayimuha niyo yahoze nenda kamwambe hit itafatiyeho nuzi so ikintu yizera mani
bari cyakindi cyane ya tugarutse muri music nyarwanda ubu tuvugana uri mu bahanzi baki cyane bafite indirimbo zihagaza amafaranga menshi zakorewe ahantu heza kandi ari bwo bagitangira umuziki abantu bagiye bakora ibintu nk'ibi n'abaregent tuzimo ba Safi Madiba bagiye bakorana na ba Raven na ba Harmonize tuzimo ba Knowless bakoranye na ba tuzimo abanyina abantu bari muri iyo career bose n'aba legend mu muziki n'abantu bamaze igihe kinini urumva ari Knowless amaze igihe kinini ari ba Safi na ba bavuye muri Urban Boys bamaze igihe kinini mu muziki nibwo gitangira wakoreye indirimbo muri wa Safi ufitanye indirimbo project na Lucky Bar ufitanye indirimbo project na Mr Blue ufitanye indirimbo project na basanzwe muri wa Safi teganya gukorana nabo wiyumva gute nk'umuhanzi utangiye umuziki kuri urwo rwego ndabi byose ni Imana ibikora kandi ikintu cya mbere burya kwitwara neza ufite connection ukayikoresha ukayibyaza umusaruro wabona ibone ubundi muhanzi kuno bemeze tugenda kuri timing yubonye timing ibyaza umusaruro nicyo kintu kimva ntabwo navuga ngo mfite amafaranga menshi cyangwa mfite nzi gukora ibintu cyane no ariko time mfite ndayikoresha kandi kubona ko ndi upcoming uzamuka nk'izo njyana zose tukazikora sometimes naramubwira mani nge ntabwo ndi upcoming mubi cyane ahubwo ambwira wapi uri star nambwira oya ntabwo ushaka kwemera ko ndi star na upcoming ugira project nk'izi arije nkiringa n'abastar bari bafite amazina nka reka project zanjye bakavanga bagize gutya salute aho nabwira nawo yewe umunsi umwe nanye nimba star nzaza mbwira mani nawe amo star bizaterwa n'igihe mvuga ko none ubundi star ariko of course nta mpamvu yo kuba star man ye projet nyikoze nyikora nkaho ntangiye nabona projet nkingi muri wa Safi nabona kanya nkatangi nkaho ntangiye nabona iki nkagikora cyose mbese ndacyashakisha tu ya nijye bizatuma rero ukora music kugira ngo ugere ku rwego rushimishije ukurikije aho utangiriye n'ahantu music iri ntago ari bibi cyane nta nubwo byafata igihe kinini kugira ngo ugere ku rwego nk'urwo abandi bita superstar bariho mu Rwanda mu Rwanda ninde mustari wumva mwakorana project muri iminsi ugiranyije n'ukuntu music nyarwanda imeze muri 2020 abagukorana nabo project ni benshi ariko hariho P Mario andi tebe hari Medi man ni benshi ariko cyane nkunda kora boza nkunda cyane gukora n'abakobwa kubera umukobwa ukunda muri iyi music nyarwanda muri iyi minsi dufitemo abakobwa benshi muri iyi minsi bafite ikintu cyitwa ijwi benshi barahari benshi kuko umuntu afanaga cyane afanaga Asna deni katwebe nawe ni benshi bagiye ubwo mba thinking gukora n'abareke ndi bariya bagiye banyura bahari yo bakecuru ukamwe ari ikintu kiza gukora n'abantu bari bakuze sibyo icya mbere baguatara kuri tara yawe ufite bakongera ikindi sibyo bakugira inama kandi ukora nk'ikintu wiyubashye uzi kuri gukora na mama wawe so for sure urebye niya video yanjye na Seda Karoli ni kuri mama nawe ewa na saluti ari hose burya mu muziki nta mukecuru nta kibose ubona ewa na hose ari inoza hari tunahoraga ndi kuri location nkavuga ni wowe cyangwa ariko actually no kugira ngo ntuzigere tu mu bakobwa undi numva nakora nawe nkumva ni fresh na Marina nawe ntacyo yabantwaye mani ni benshi tu cyane cyane abo nikunda gukora n'aba upcoming benshi cyane bari nk'umukobwa bita Samira ari kuzamuka nawe ngo najya gukorana cyane n'abunderground cyane cyangwa upcoming bari kuza bafite tara kuko biba ari byiza cyane mani kuko yumva nawe nkanjye Mr Osby nkoranye n'umuntu runaka mukuye duturi hamwe hasi cyangwa ari hasi cyane muzamuye hano mani hari undi mubebe bita Debora niho twakonye kiss ariko ubona dope cyane ya ni abantu nk'abo ngabo minding izo nizo zazamura music nyarwanda ikagera ku rundi rwego ngira ngo turi kugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu project ufite bazumvise music nyarwanda uko uyifata babyumvise n'urwego ushaka kugeraho naho uri guturuka babyumvise turi kugenda tugana ku musozo w'ikiganiro twibariza utubazo dukiya two mu buzima busanzwe like chill ubundi ugira gefe
buryo ubuzima kankwereka ikintu aya numbeshye yeah kamera ikintu kimwe sibyo mani ali life yanjye ya music na private life yanjye wundi muntu bishyira ku ruhande yeah ariko arukundo umufana abashaka kukumenya nka menyese ni washaka kuba ari n'umukobwa uri kugura kuri kamera ya gukunza kanyine bari legendari bafite ahantu babasha kugeza umuziki nyarwanda muri rusange bifatanye no kugira ikintu bisabira abakunzi b'umuziki nyarwanda muri rusange dusoza ikintu nabwira aba legendi cyangwa abashora mari umuziki nyarwanda tuwizere ni business I think barabona ukuntu ibikorwa biri kugenda ntago ari wa muziki uvuga ngo nabarara cyangwa iki kandi ntago uvuga ngo du supporting iki n'iki no kari yaba ari umuririmbyi ari umuraperi bose bakora ikintu kikagenda no ku isi iki gihe ibintu biragenda so cyo nabasaba please banyarwanda waba uri hanze uri mu Rwanda uri hehe du supporting muziki nyarwanda ufite amafaranga uvuge nafata runaka nafata runaka tukazamura cyangwa kare n'impano ikizamuka ukaya pushing n'ibitekerezo ni byinshi cyane kandi mfata na kanya nsaba abakunzi bo muziki nyarwanda Supporting. Okay. Mr. Osby. Always ngerageza gukora ibikorwa mu bushobozi bwanjye buke mba mfite ariko nkora ikintu kiryoheye ijisho nuna cyumva ku matwi umva ari neza. So babwira ko mukanya brand new song yanjye na Asna Ella yitwa 1 and 2 rimwe kabiri. Irawe kuri YouTube video nziza, audio ni nziza ku rwego rwiza by supporting duteze umuziki nyarwanda imbere. Yeah. Umuntu ushaka Mr. Osby yamubona gute? Mr. Osby ni kuri Instagram yanjye Mr. Osby. YouTube ni Mr. Osby. Nkoresha Facebook ahantu habiri bikagenda neza. Mr. Osby. Yeah. Twagushimira kuba wemeye kufata umwanya wawe ukaganira n'Inyarwanda TV n'Inyarwanda.com muri rusange kandi natwe dukunda guteza umuziki imbere n'ibisanzwe kuri twe support yayo yose uzakenera ku Nyarwanda ufite karibu. Ya nanjye nshimira Inyarwanda. Kuri time umumpaye ntaga ari gukora neza cyangwa ntaga ari gifite ibikorwa bihambaye ni benshi cyane ariko gufata time ugatekereza uno muhungu tumwereka abanyarwanda ndabashimiye cyane Imana ikomeze bamera umugisha ya nshuti bavandimwe tubashimiye kuba mwahisemo gukurikira ibiganiro by'Inyarwanda TV n'Inyarwanda.com rusange twari kumwe na Mr. Osby tuganiye ku musozo wacu ngiye na Repatri ciao